Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezwaho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Abaririmbyi barakoze basubiye mu mwanya yawo. Ndavuga rimwe kabiri gatatu dusome twese Abaroma 16:20. Muri Bibiliya ururimi rwose ubufite. Maze kuhagera? Rimwe kabiri gatatu. Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Amen. Ngiryo jambo Imana iguhaye uyu mugoroba. Dieu, le Dieu de paix, écrasera bientôt Satan sous nos pieds. Rero ibihagaze imbere yawe byose bikubuza kugendera mu kwizera uyu mwaka, Imana ikubwiye yuko byose ibishize munsi y'ibirenge byawe. Le Dieu de paix écrasera bientôt Satan sous nos pieds. Amen. Alléluia. Bientôt. Nuvuga ngo mu kanya kari imbere Satani nibye byose Imana nyiramahoro iraza kumushira munsi y'ibirenge byawe. Ça c'est une parole de foi. Iyo ni ijambo ryo kwizera. Alléluia. Iyo birivuze Satani ni Satani n'ubwami bwe. Nuvuga ngo ibintu byose bitava ku Mana biri muri iryo jambo. Yaba indwara, yaba ubwoba, yaba ibyaha, yaba ubukene, yaba icyo ari cyo cyose gitandukanye n'ibiri muri Kristo, byose ubishire mu ijambo rimwe Satani. Imana iravuga ngo irabishira munsi y'ibirenge byacu vuba bidatinze, kubera ko n'umwaka wo kwizera. Haleluya. N'umwaka wo kwizera. Rero kwizera niko kuduha intsinzi. Iyi ni rema Imana iguhaye. Ntabwo ari ijambo ry'umugenzo n'imihango. Reka rero badusomere, rero twamaze kwisomera, badusomere rero twese twumve. Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Amen. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Amen. Amen. Haleluya. Tukuvuga ngo Imana imaze gushira Satani munsi y'ibirenge byacu. Haleluya. Ubwo rero turagenda twidegembya mu buntu bw'umwami wacu Yesu Kristo. Ahari ubuntu bw'Imana nta rubanza rukiba rugihari. Haleluya. Iri jambo ni jambo ukwiye guhagararaho ukaryubakiraho ukwizera kwawe, ukamenya ko ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Imana ivuze ngo Imana y'amahoro izagira gute? Ninde amaze kubona ikintu cyamenetse? Mwamba urugero guki? Kirahuri. Murakunda ibirahuri kuki mutavuza teremosi, mutavuza isahani, mutavuza iki? Okay, reka dufate. Jya nzi ko muvuga igisabo. Ni igisabo harya? Ni iki ari? Ni igisabo. Kuko basokuruza ntago bari bazisa ikirahuri. Kubita hasi bigenda gute? Fata igisabo ari kizima ugifotore, hanyuma ugikubite hasi kimeneke, noneho ukompare kitarameneka kimaze kumeneka. Urashobora kugifata biya bice ukongera biteranya kikakumera kya kindi, ukongera gushiramo ikintu kinyobwa. Donc Dieu va écraser Satan sous nos pieds. Imana iraza kumenagura Satani nkuko bamenagura igisabo. Haleluya. Mu buryo content ibyari birimo hariya arizo mbaraga z'umwijima muri cya gisabo cya Satani zizaswanyuka.
rero uyu munsi utahe uzi yuko satani ntabwo akivugira hejuru y'ibitugu byawe, ari munsi y'ibirenge byawe. ziriya mbaraga zose zikurwanya, umwami Yesu kuri umugoroba zishyire munsi y'ibirenge byawe. hanyuma ugenderere muri izo mbaraga zo kwizera. ubwenge bwawe nibwongere kukuyobora, ko buraza kukubwira ngo satani cyagisabo kiracyari kizima, cyamaze kumeneka, ariko satani arakubwira ngo kiracyari kizima. Amen. Iri jambo ni ijambo ryitwa rema, kubera yuko ntabwo ari ijambo risanzwe ryitwa logos tusoma. Imana irivuze nuvuga ngo mu isi y'umwuka byakoretse. uyu munsi umenye ngo satani ntabwo akivugira mu kirere. imbaraga ze zafashwe mbiri, uko ziri kose zashyizwe munsi y'ibirenge byawe kugira ngo uzikandagire. muribuka Yesu atuma abigishwa be 70 abahaye ubutware n'imbaraga zo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara n'ibiki. bagarutse banezerewe ngo abadayimoni batwumvira mu izina ryawe. yarababwiye ngo nabonye satani ava hejuru agwa nk'umurabyo, ava hejuru agwa nk'umurabyo. ahita ababwira iki? dore mbaye ubutware bwo gukandagira inzoka na scorpion n'ubushobozi bwose bwa mwanzi. murumva izo position ebyiri? mbere yari hejuru, none ngo nabonye satani ava hejuru arahubuka nk'umurabyo. ngo niyo mpamvu mwabonye ibyo mwabonye, kubera yuko ntakiri muri position de force. Satan était précipité, avuye muri position ya autorité na force kuri wowe, none yakubiswe hasi mu buryo hasigaye rero kumukandagira. ariko ibyo rero ntabwo bishobora kuba effectif, ntabwo bishobora kugaragara mu buzima bwawe utagendeye mu kwizera, kubera ko turacyari mu gihe cyo kwizera. Amen. Biko tuwe ntabwo tugendesha amaso nk'Abisirayeli, tugendesha kwizera. Ni gute iri jambo Imana ivuze rishobora kuba rizima mu buzima bwanjye, nkabura satani koko nibye bigendera hejuru? Ni gute? Imana iguhaye rema ni ikintu kimwe, aho kugira ngo bibe bizima muri wowe mu buzima bwawe hari n'ikindi, nuko akwiye kuba response yawe yo kwizera. Amen. Imana yavuze ngo satani, amen, bidatinze iramushira munsi y'ibirenge byanjye. Satani niki? Ntabwo ari wa mumarayika yari umukerubi ari we yazanywe munsi y'ibirenge byawe. N'imbaraga ze zose n'ubwami bwe bwose. Nuvuga ngo imbaraga satani iswe munsi y'ibirenge byawe. Nuvuga ngo ibyo byose bitandukanye n'umugambi w'Imana kuri wowe, ibyo byose ubyite satani, byashyizwe munsi y'ibirenge byawe kugira ngo ubikandagire. Niyo mpamvu ba Petero babonye resultat, abadayimoni bagahunga mu izina rya Yesu, bitangaza bigakoreka. Ariko ntibamenye impamvu bafite autorité kuri izo mbaraga z'umwijima. Nuko Yesu yaramaze gukubita hasi satani, none wafata abigishwa we ati mbahaye ubutware bwo kumukandagira. Bo baragenda bamukandagira batazi ibyabaye. Haleluya. Natwe rero Yesu aratubwiye ngo satani yamushize munsi y'ibirenge byacu. Kuko iriya jambo ngo bidatinze ntabwo ari ejo mu gitondo. Bidatinze ni ukuvuga ngo byatangiye. Haleluya. Ari indwara, ari ubukene, ari ibibazo bitandukanye, ibyo byose bikuza amahoro, ndetse no buswa kutamenya umugambi w'Imana. N'ibidini bipfuye n'ibiki byose mwabyumvise, hamwe na tararaza kirokore zidafite icyo zisobanutse, kuzura amatorero ariko nta na kimwe gihungabanya ubwami bwa satani. Ibyo byose ari ubuswa bwacu, ari ibiki
ibintu by'ikidini gusa, ari ibintu bifatika, ubuzima bufatika, ibibazo dufite bitandukanye. Iyo bintu byose biza noneho bikakwambura iyo realite yuko wacunguwe, uko kuri yuko uri mu buntu bw'Imana. Haleluya. Ibyo byose rero nibyo Imana izanye munsi y'ibirenge byawe. Wakazi kawe nuko bikandagira kagendera mu mudendezo. Imana yahabwa icyubahiro. Haleluya. Satani ntabwo kiri hejuru yanjye, uri munsi y'ibirenge byanjye. Indwara ziri munsi y'ibirenge byanjye, urupfu ruri munsi y'ibirenge byanjye, imigambi mibisha ya Satani n'abambari be iri munsi y'ibirenge byanjye. Haleluya. Ubwoba buri munsi y'ibirenge byanjye. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Reka mubwire n'ikindi, na coronavirus iri munsi y'ibirenge byanjye. Yes, ikandagire mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ibyo rero tukwiye rero guhagarara. Haleluya. Kuko Yesu yaravuze ngo ibyo bizaba ibyorezo, tariko dore mbahaye ubutware bwo kandagira Satani n'imbaraga ze zose. Haleluya. I am protected by the blood of the Lamb against viruses and all the power of the enemy. Hallelujah. Hallelujah. Nimuguma gusa ngo iraza kubakubita. Mukwiye kwibwira yuko nayo iri munsi y'ibirenge byacu. Hallelujah. Satani ari munsi y'ibirenge byawe. Iri jambo ni rigari kugira ngo rishobore gukora muri wowe. Ukwiye kureponda no kwizera kudafite gushidikanya. Hallelujah. Imana yavuze ngo Satani iramumenagura vuba munsi y'ibirenge byanjye. Ubuntu bw'Umwami Yesu bubane nanjye. Mwabyumvise? Uko niko ijambo ry'Imana rivuga mu Baroma 16:20. Uraryizera iryo? Uraryizera? Ese warigira iryawe? Amen. Ukamenya yuko ibi byose biri biratera ubwoba isi, Imana ibifashe mbiri ikabeshira munsi y'ibirenge byawe. Ibi byose biteye ubwoba. Amen. Kuko iyo utekereje isi turimo n'isi turajyamo udafite Yesu, simbizi. Hari ijambo Umwami ari waravuga ibimenyetso byerekana ko azaba ari afugaruka. Amaze kuvuga ibintu byose aravuga ngo nibiteye ubwoba, ngo mu buryo ngo abatuye isi bazakuka imitima. Ariko birivuga Luka 21 ngo bazakuka imitima. Mu Gifaransa ngo les hommes rendront l'âme. Baze rendre l'âme. Musanze rendre l'âme ni umuntu apfuye. Nuvuga ngo bazaba bahagaze ariko bapfuye. Wabibise? Ngo bazakuka imitima, nibyo babona nibyenda kuba. Babibise? Iyi niyo siri turimo kandi niyo si tugira tujyemo. Muvuge muti nisi biteye ubwoba. Voilà. Mu gitorero ritarazamuka mu ijuru. Niyo mpamvu Imana yaduhaye ijambo ryo kwizera. Kuko Imana yarizi ko tuzahura n'ibiteye ubwoba. Muri kwe Imana yavuze ngo abazagendera mu kwizera, amen, bazakomeza amavi. Kuko abandi bazaba bataye umutwe. Wabizi? Kuko Bibiliya iravuga ngo niki cyanesheje iyi si no kwizera kwacu. Amen. Haleluya. Ngo niki cyanesheje isi no kwizera kwacu. Kini gihe cyuko Imana idushira ku munzani. Dufite amagambo cyangwa dufite kwizera. Kini gihe cyuko abantu bo kwizera niyo bari budefiye izi mbaraga z'umwijima. Nta kwizera uraza gufatwa nk'abandi bose. Nimba wowe noneho uraho imuva munsi amasupermarket ntako ibintu yose birarangiye muri ubu batangire rero kuba noneho nizabeza n'igihugu cyanyu cyavuze ntacyo twashobora gukora biragenda gutya hayitaza rya jambo. Haleluya. Imfatizo zashenywe
umukiranutsi yakora iki? Akomeza mu Mana. Kandi ngo nzunamura amaso yanjye ku misozi, gutaha kwanjye kwava he? Kwava ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. Turiho turinjira aho itorero rishikwa ku munzani. Mwabyubize? Abantu badafite ukwizera baraza gupapa, kuko ibintu biza birakomeye, nta mafaranga bishobora, nta biki. Mwabyubize? Aho niho rero Imana ibabwira abantu ngo vous ne pouvez jamais vous en sortir sans moi. Ntago mushobora kwikiza atari yewe. Rero ugende utekereze ku Baroma 16 ku murongo wa 20. Satani arihe? Imana imushizehe. Yesu urabyizera? Nimba ubyizera bigenderemo. Satani ni ukuvuga ngo nibyo byose bya coronavirus, iki ingwara, ubwoba, ubukene, buri kintu cyose kitava mu mugambi w'Imana, cyose nicyo cyitwa Satani. Amen. Ntabwo uza kubona wa mukerubi wa kera yabaye Satani aza munsi y'ibirenge byawe, ariko n'imbaraga zose z'umwijima ize akoresha. Ntabwo ari Imana izana ibi byago. Imana ni urukundo. Satani niwe abizana. Abibize. Kandi nta response, igisubizo twaha izo mbaraga ntabwo ari ikindi. Biba yatubwiye ngo ni ukwizera. Qu'est-ce qui a triomphé du monde? C'est notre foi. Kwizera. Haleluya. Amen. Bati mwami waravuze, ngendeye ku ijambo ryawe. Wabwiye ba Petero baraye baruha baroba ntacyo bafashe, ngo jugunya ishundura hariya. Barayijugunya, barakurura, baroba amafi batigeze baroba. Ariko mbere yaho Petero yavuze ijambo. Yavuze ati mwami, sur ta parole je jette le filet. Kubera wabivuze ngendeye ku ijambo ryawe. Rero bavandimwe, Imana iravuze ko ishize munsi y'ibirenge byacu Satani n'imbaraga ze zose n'ubutware bwe. Tugendere ku iryo jambo, duhangane n'imbaraga z'umwijima dufite iryo jambo. Amen. Kirazira kwiheba, kirazira kuvuga ati ntacyo twakora. Ibyo utabasha gukora, kwizera kurabikora. Haleluya. Aho utabasha kugera, Yesu arahagera, kuko kwe gukora hose. Kini gihe rero cyo guhagarara muri ya jambo twahaye muri uyu mwaka, yuko ari umwaka wo kwizera. Amen. Mu kwizera rero wakire rero iryo jambo yuko Imana y'amahoro imenaguye Satani munsi y'ibirenge byawe. Hanyuma umuntu wese mu guhaguruka avuga ati haleluya. Amen, amen. Duhaguruke. Haleluya. Ndashaka mu munota umwe iri jambo rifate, urigire ryawe, ushimira Imana kuri iri jambo. Shima Imana. Haleluya. Shira munsi y'ibirenge byawe imbaraga zose z'umwijima, arizo ubona ziro zirakora n'izo utabona. Mu kwizera uzikandagire mu izina rya Yesu. Haleluya. Data, urakoze ko watumye ijambo ryawe ngo ridukize muri iki gihe turimo muri isi yugarijwe n'ibibazo bikomeye, ari ibyorezo n'ibindi byose. Mwami, uravuze ko uduhaye iri jambo yuko Satani n'ibye byose by'umwijima ubishize munsi y'ibirenge byacu. Waduhaye ijambo Mwami ngo ni umwaka wo kwizera. Reka buri muntu wese yakwizeye amenye yuko wowe ntabwo utakaza control, yuko nta kimwe ibintu bikurenga, ntabwo uri umuntu ngo urengerwe. Niyo mpamvu duhagaze muri iri jambo. Satani uri munsi y'ibirenge byacu, imbaraga zawe ziri munsi y'ibirenge byacu, ibigeragezo wohereza biri munsi y'ibirenge byacu, gutwihebesha biri munsi y'ibirenge byacu. Hari ibyiringiro muri Kristo. Imana yacu ntigirengerwa. Ni umwami yagendera hejuru y'amazi, none munsi aracyagendera hejuru y'amazi. Ndagushima yuko igihe abana b'abantu bamanitse amaboko n'imbaraga zawe zitangira kwiyerekana. Turasenge buri muntu wese muri isi atazi kwambaza izina ryawe, umusanga hari Mwami.
kugira ngo muyereke amenye ko hari Imana rurema, hari Imana yitwa umutabazi. Natwe nk'itorero ryawe, ari twebwe muri Beteli n'amatorero yawe hirya no hino ku isi, Mana vugurura ukwizera kwacu, tuve mu bintu by'imihango n'imigenzo, ariko tugendere ku ijambo ryawe, turyature ribe rizima muri twebwe, ntitube amagambo gusa, ariko ijambo ryawe Mwami ribe incarné mu buzima bwacu. Urakoze Data yuko Satani tongera gukangwa n'ibikangisho bye, ariko tumubwire yuko ari munsi y'ibirenge byacu. Icyubahiro kibi cyawe iteka ryose mu itorero ryawe, mu isi, ndetse Mwami n'ahantu hose waremye ingoma yawe, Mwami yogejwe ahantu hose, izina ryawe ryubahwe. Ndagushima ndaguhimbaza, duhindura abasirikare bo mu isaha ya nyuma mu izina rya Yesu Kristo. Dutabarane hamwe nawe, niwe mutabazi, reka dutabarane nawe. Uri umutambyi mukuru, turabatambyi, reka dukore umurimo wawe Mwami muri iki gihe tugezemo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Niwemere ko Satani adufunga umunwa, niwemere ko Satani aducecekesha nka Mwami, ariko tumenye yuko dufite intwaro zo kumukubita, hanyuma tukamwambura ahantu hose yafashe mbiri, tukamwambura n'abantu yafashe mateka, tukabamwambura. Hallelujah. We are more than a conqueror in Jesus Christ. Turabanesha abasumba bose muri Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Icyubahiro kibi cy'Umwami iteka ryose. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyana twese. Amen. Amen, amen. Bene Data, mugende ntimurere amaboko, murwane intambara nziza yo kwizera. Mwirwanire ubwanyu, murwanire n'abandi. Intwaro z'Imana murazifite. Amen. Gusenga gufite imbaraga, cyane cyane iyo uwasenze asengana kwizera, ntasengana imitima ibiri. Imana irakora. Yesu abane natwe. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa, urifuza inama, waduhamagara kuri 0784 ndetse na 0788 cyangwa ukatwandikira kuri info@betelchurches.net.